Wowe karangira imbwa mu gashiro ka nyoko we. Wa mbwakazi, uraza hano ugatuka Murangirwa. Ibintu wakoze abantu. Murangirwa yagukoze iki ukaza? Ibintu wagiye ukora, urumva abana babikosora gute? Murangirwa ntabwo yaza Ufungiye ubusa abantu warenganye. kuvugana n'ako kabi kawe ngo ni umunwa. Wawe wagahambirwa we uri. Ayo mahirwe ntabwo wayabona. Ugutukanaga kuri Niba ari amasereka wabuze baze guhangana ngo n'abandi. yo konsa ibyana byawe, ntabwo ari Murangira uzayaguha. Uvuga ibyabaye n'amateka n'ibiki byose byabaye. Niba warabuze imihango, wafungira abantu ubusa. ukibwira ko nuvuga Murangirwa ufungira ubusa iyo mihango izaboneka, yabo ubasiza ntabwo izaboneka. Nakabwa kantu kaba kubugara bubiri kaba kigana perezida. Perezida avuga ibintu bimeze kuri, ahubwo azakabonera azagaha nyina. Nje nibyo mbabwiraga da, azagaha nyina. Ako kabwa kitwa Olivier Kagame. Hey. Ndakazi. Kariya kigana ijwi rya perezida, buriya biriya bintu ntari byiza cane. Kariya ni akabwa cane. Buriya ni akabwa, akabwa ruhayo kabisa. Hari akanyamakuru kigeze kumuvugaho. Nimba ukazi, ashaka kumubuza abafana batangira kugira. Yes, ndabasuhuje nk'uko mubimenyereye, aracyari Mbwira TV Show, aho tugenda twakira abanyempano bagiye batandukanye. Uyu munsi turi kumwe n'umukomediye urenze mu Rwanda. Yansabye ikiganiro kugira ngo atangarize Abanyarwanda umuntu umaze iminsi atukana kuri social media, kugira ngo amuhe ubutumwa. Yarabinsabye cyane, ndabimwemerera. Uyu munsi namuzanye, bakunda kumwita Gasumari, ni umukomediye urenze cyane. Mwahe ikaze kuri Mbwira TV Show. Mbo nari ndababara cyane iyo mvugira umuntu ngiye gutuka, nari ndababara cyane cyane ariko cyane. Aya, nanjye ntabwo Ninkubwira ngo kuko cyane ntabwo wumve ngo cyane. Uwo muntu ushaka kubwira ntabwo muzi. Ako kabwa kitwa Olivier Kagame. Hey. Ndakazi. Kariya kigana ijwi rya perezida, buriya biriya bintu ntari byiza cyane. Kariya ni akabwa cyane. Buriya ni akabwa, akabwa ruhayo kabisa. Hari akanyamakuru kigeze kumuvugaho. Nimba ukazi, ashaka kumubuza abafana batangira kugira. Nako ndakazi. Buriya njyewe nigeze kumva kari guhangara umutipe bitwa Benjamin ukora muri kuri Mbwira, kuri Mbwira TV Show. Egwe katata we, karamututse karamutukuriza, nanjye mba ndavuze nti ariko nzakereka sha. Hey. None se koko Gasuma, biriya bintu abakora koko nibyo? Oya, biriya bintu ntari byo cane. No. Kariya ni akabwa, ni akagegera bugegera. He, ni akabwa. Kantu kaba kubugara bubiri kaba kigana perezida. Perezida avuga ibintu bimeze kuri, ahubwo azakabonera azagaha nyina. Nje nibyo mbabwiraga da, azagaha nyina. Hey. None se nk'umuntu nyine urabona yigana mu ijwi rya perezida, Hey. Ugasanga nyine wenda nk'umuntu usanzwe ari gutukana n'abandi bantu bari hanze, bikiyitirirwa perezida nk'aho wari we wavuze mu izina rya perezida. Biriya bintu koko ubibona gute nkawe Gasumari nk'umukomediye? Buriya ni ubugegera, ubugegera original. Buriya ni ubugegera. Buriya kwigana umuyobozi utuyoboye, byo byonyine urwo rwego biriho kugira unumve ko ari akabwa. Ngo ni Olivier, ngo hajya Kagame. Bamwita Olivier Kagame. Ahubwo aho buzakera nje nimpura nako nzagatsiba ku ikarita y'isi. Nje nzagatsiba, nje nimpura nako amaso ku maso, nzahita ngafata ngahekenye guca umuntu ajya guwundi. Nje ngahekenye. Gakora hariya ku Isumo TV. Gakora mu Isumo TV. Kirirwa kavuga ubugambo ishyano. Ubugambo bwinshi cyane. Uriya nanjye narakarebye, ndavuga inti ariko umunsi aho tuzacakiranira yampaye inka. Buriya hari ibintu kabyiye Benja ukora kuri Mbwira TV Show. Ewe gawe, nanjye ndababara, ndavuga intaka kabwa nanjye aho nzabona nta mahirwe nzakabwiza ukuri. Hey. Nyine uriya munyamakuru ukora kuri Mbwira TV Show, buriya ni yari inshuti ye cyane magara nyine tu. Iyi ngo bari inshuti, ariko Bari sinzi inshuti uburyo baganira. kamwubahutse karamutuka karamutukuriza. Yemwe bimwe byo gupfa. Noneho- Ariko. Kariya ni akabi. Noneho kigeze kuza Musanze, uwo Benjamin nyine akagurira inzoga, amaje kakagurira inzoga, ngo karagenda karasinda, kajya mu ndayi kariyandarika. Benjamin yafashe na videwo. Iyi kariya kajaga mu ndaya. Hey, Yego, kigeze no ko bana. kumbaza. Kabaje abantu bo ku ruhande rwanje, nyine tuba tugendana. Kandi mwahuriye no mu kabari koko, ndabyibuka cyagiye tugisangamo uri gufata agafata. Nicaye ku meza go ku ruhande, kicaye kugo hirya, kabaza abantu twari twazanye ngo ariko uriya mu gasumari ngo nta mukobwa ngo mushiki we afite, ngo ndebe ko nagerayo. Ahantu hose gashoraga y'ubuguru. Buriya nje ngafatiye kuri mushiki wanje, n'ubuguru nabuvuna, akagenda kabunza intuza imba yarakaremereye, kazayikate kayite. Hey, kazayikate kayite. Buriya rero nibyo nakubwiraga. Hey. Buriya nyine kegeye uwo muntu nyine, arakagira inama karabyanga, kareke kwigana ijwi rya perezida karabyanga, karakomeza karatukana nyine. Oya. Buriya. Kuriya gutukanaho naho nje ntaho ngemeraga cane. Buriya nibyo nakubwiraga, Gasumari, hano mu Rwanda tugomba gukora ibintu bimeze neza, bifite umucyo. Bifite umuco rwose, kuko igihugu cacu kiratengamaye, gifite umuyobozi original mwiza. Umuyobozi Ntari nka mwiza. kariya kabwa kaba kari kwigira nkawe, kari gutukana, kari gutuka abantu. Iriya ni discipline. Discipline bwahese. Ko numvaga ngo ubuntu ngo bukunze kugera i Kigali bugiraga discipline, kariya kagegera kagiraga discipline. Buriya rero buriya nsabi mugenzi wawe cyagiye wamubwira. Ariko buriya baje kuvuga ko kavukira mu muko, namanje kubipinga, nabonaga ari akantu kari hejuru, ariko nkimera kumenya ko kigana umuyobozi wacu utuyoboye, cyarambabaje cyane, mbona kari n'akabwa. Buriya rero Gasumari, nanjye buriya yarambabaje cyane. Nje buriya hari umunsi Oya, nzakabona nkagahanyura. umva, Mbwira. Njyewe nanjye ndababaye pe, ndababaye nk'umunyamakuru. Rega ntawe Ndababaye. utababara. Ndababaye. Njye kariya kajambo nibyo nakubwira nyine, twahuriye mu kabari, ntabwo nakurangirije. Umutipe turagendana, umutipe tunywa inzoga, buriya akanywa inzoga. Buriya karasinda. Buriya ngiyo nkoyo ugiraga ni hoho bamenye yampaye inka. Arasinda. Kariya Byajya. karazinywaga. Nuko turamanuka, nanjye akajama nta mafaranga kari gafite uko kari kansuye nyine, ndavuga turiya n'inshuti yanjye magara nyine tu kajama, ndagenda ngakubita nkagurira iki inzoga, kamaje gusinda kagati se: "Benjamin, bimeze bite? Nta kuntu wangurira n'icyana iki n'iki?" Nabizi, urabona biriya bintu njye ntabwo njya mbigendera. Ariko mwa nawe reka nkubaze, biriya bintu byo kusambana ubijagamo? Oya, ntawe bijya mu gasuma. Nzi ko kariya kagegera kubera iki gakundaga ibintu byo kusambana, ni ukubera? Uretse mbikubwire yo gatunya rugasumari, umuhungu naramwihoreye. Yewe, ndabarigwa. Just nkubwire nyine. Nuko karagenda nawe ati: "Okay, ntagiye, it's okay." Umuntu buriya iyo yagusabye ikintu umuha rugari. Rugari ndarumuha, akajama ndagenda aje kukagurira inzoga, yimuguriye. Hey. Ariko rero hari n'akantu naguhishe buriya. Hey. Uriya mujama mfite n'amakuru ko ari umutinganyi. Ndahira. He, mfite amakuru ngo ni agatinganya, ariko njewe nk'ubu kakanyoberaho. Igamana. Sibyo, natari mbizi man. Nje nayishishura guca umuntu ashishuraga iyundi. Ese yagiye mu bakobwa? Ahubwo agiye mu bakobwa ahita abona umutinganyi. Ajaga hose, kariya kabwa karatemberaga cyane, kajaga hose, karajagajagaga hose, ntaho katageraga. Ahubwo reka nkubwire umunsi nahuye nako, bati nakubwiye ngo nzagatsiba ku ikarita. Oya, turabizi, kino kiganiro abantu benshi baradukurikiye. Baradukurikiye cyane, nabo babyumve, bantu mubyumve, babwize ukuri, babwize ukuri. Kwigana perezida. Kariya kabwa ngo ni Olivier Kagame. Kagame. Gakorera ku Isumo TV. Iryo sumo bababwiye, nje ntari ngombwa ngo ndisubiremo, arega kariya ni akabwa, akabwa original. Nje reka mbabwire rero, umuntu ujaje arakabona aje aragahunga, kuko kariya ni n'agatinganyi, kandi ikindi karashurashuraga cyane. Sabe Gasuma, soza ikiganiro nyine, soza. Mbo ukuntu nasoza ikiganiro, bakunzi bacu, bafana bacu mudukurikiranye, nubwo mbabwiye nti muje muradukurikirana 5 kuri 5, mwibuka gukanda bya bindi si tuziranyeho mbigize. Bya subscribe. Babaga babizi. Subscribe, Mbaga nabahaye radari, babaga babizi. Ariko rero Na filimi ubundi nshyashya. Ehe. Ka kantu ka filime nako, ha. Mbwira TV Show. Mbo, dufite filime zigiye gusohoka z'umuriro, za danger. Ariko nimbabwira ngo za danger, mwumve ngo za danger kuri Mbwira Rwanda Films. Ebana yewe we, zigiye gusohoka ari umuriro. Ahubwo muduhange amaso, tubaryohereze, murebe ibintu tugiye kwikorera ahantu. Mureke buriya bwa Kagame Olivier bw'ubwa bw'ubugegera bukoraga ku Masumo TV, mubureke, mubureke. Mbo nico, nta kindi narenza. Sawa sawa. Ngo sawa sawa.